iyo kugira abakristo gatolika biyongera ku muvuduko munini ndetse no kugira abakristo benshi biza kuba ari byo bishingirwaho mu gutora umushumba wa Kiliziya Gatolika, nta kabuza papa uzakurikiraho yari kuzaba umunyafrika. Aya ni amagambo ya BBC Gahuza Miryango. Afrika niwo mugabane wihariye mu kugira umuvuduko munini mu bwiyongere bw'abakristo Gatolika ugereranije n'indi migabane yose ku isi. Afrika ifite 50% by'ubwiyongere bw'abakristo Gatolika ku isi yose. Raporo iheruka ya Vatikani igaragaza ko mu mwaka wa 2022 hafi 20% by'abakristo Gatolika bo ku isi yose babarizwaga ku mugabane wa Afrika. Ibi byerekana ubwiyongere bwa 0.32% ugereranije n'umwaka wabanje, ari naryo janisha riri hejuru kurusha ahandi hose ku isi. Mu gihe ibyo bimeze uku, imibare yo ku mugabane w'Uburayi yo yagaragaje ubwiyongere buke cyane bwa 0.2%, kandi hagati y'umwaka wa 1910 n'2010 umubare w'abagatolika ku mugabane w'Uburayi waramanutse cyane ujya munsi ya 63%, nk'uko byagaragajwe n'ikigo cya Pew Research Center cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugabane w'Uburayi wigeze gufatwa nk'umutima wa gikristo ku isi, ubu wabaye kimwe mu bice by'isi birimo abantu benshi batemera cyangwa se badakurikira amadini. Nubwo Kiliziya Gatolika ifite ijambo rikomeye muri Amerika y'Epfo, ariko naho iri jambo ririmo riragenda risimburwa n'amatorero y'ivugabutumwa, Église évangélique. Ni mu bihugu byinshi byo kuri uwo mugabane. Ubushakashatsi bwakozwe mu 2022 bugakorwa n'ihuriro Latino Barometro mu bihugu 18 byo muri Amerika y'Epfo, bwerekanye ko umubare w'abiyita abakristo Gatolika wagabanutse uva kuri 70% mu 2010 ugera kuri 57% mu 2020. Mu minsi itari myinshi igiye kuza, abakardinal bazateranira i Vatican kugira ngo batore uzasimbura Papa François. Bazatora nde? Ni abahe bakardino bafite amahirwe yo kuzavamo papa uzasimbura François? Mbere ya Papa François hari hashize imyaka 1200 Kiliziya Gatolika itayoborwa n'umushumba utari umunyaburayi. Ese aba bakardino bazita cyane ku nkomoko ya mugenzi wabo utarakomokaga mu Burayi. Papa François yakomokaga muri Argentine. Umugabane wa Afrika kuva wabaho wagize ba papa batatu. Uwa nyuma wayoboye Kiliziya Gatolika akomoka muri Afrika yayiyoboye mu myaka 1500 ishize. Hari amahirwe y'uko umunyafrika yatorwa? Reka tubivugeho. Ni ikibazo kibazwa na benshi kandi kigaragaramo ibitekerezo bitandukanye. Padiri Stan Shu Ilo, umwe mu bapadiri b'abanyafrika bakomoka muri Nigeria, akaba n'umwarimu muri kaminuza ya DePaul muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yabwiye BBC ko igihe kigeze ngo Afrika igire papa. Ati byaba ari ikintu gikomeye kubona papa w'umunyafrika. Ubuyobozi bwa Kiliziya Gatolika bugomba kugaragaza isura nyakuri ya Kiliziya y'isi yose. Kuva Papa François yatorwa mu 2013 yashyizeho abakardinali benshi bakomoka muri Afrika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara. Ibi byatumye igipimo cy'abakardinali b'abanyafrika bafite uburenganzira bwo gutora papa kizamuka, kiva ku 9% mu 2013 kigera kuri 12% mu 2022. Ariko Padiri Shu Ilo avuga ko uko kwiyongera kudahita gusobanura ko bazatora umunyafrika. Icy'ingenzi ni ukureba umuntu wiyubatse ufite ijambo, utari wo gushyirwaho ku mpamvu z'ahakomoka gusa, niko avuga. Yongeraho ko ikibazo nyamukuru ari uko nta muyobozi w'umugabane wa Afrika uri mu rwego rwo hejuru muri Vatican muri iki gihe. Ibyo ni ikibazo gikomeye. Avuga ko nubwo hari abakardinali bakomoka muri Afrika bashobora kuvamo papa, ngo ikibazo gikomeye nuko nta numwe uri mu bafatwa nk'abamamaye ku rwego mpuzamahanga muri Kiliziya Gatolika muri iki gihe. Ati umuntu abajijwe ati ninde munyafrika uzwi cyane muri Kiliziya y'ubu ngubu ushobora kuba papa, igisubizo cyaba ngo nta numwe. Ibyo Padiri Shu Ilo avuga ko bitandukanye nuko byari bimeze mu mwaka wa 2013 aho umukardinali witwa Peter Turkson ukomoka muri Ghana yari umwe mu bakandida bafatwaga nk'abafite amahirwe yo gusimbura Papa Benedicto wa 16. No mu 2005 umukardinali Francis Arinze wo muri Nigeria nawe yagaragajwe nk'umwe mu bashoboraga kwicara ku ntebe y'ubupapa igihe hatorwaga Papa Benedicto wa 16. Padiri Shu Ilo agira
ati uko ibintu byagenze ku mugabane wa Afurika no muri Kiliziya Gatolika muri iki gihe ni ikintu gikomeje gutangaza benshi muri twebwe turebye uburyo Papa François yagaragaje urukundo n'icyizere kuri Afurika. Hari abapapa batatu bamaze kubaho bakomoka muri Afurika, ariko uheruka ari we Papa Gelasius wa mbere, amaze imyaka irenga 1500 apfuye. Abatari bake bemeza ko igihe kigeze ngo undi mupapa w'umunyafurika aboneke. Papa wa mbere w'umunyafurika wabayeho ni Victor wa mbere, yapfiriye i Roma mu mwaka w'198 cyangwa 199, barashidikanya. Yabaye umwepiskopi wa Roma, ariko yavukaga muri Afrique de Rome. Iki ni igice cya Afrika y'Amajyaruguru cyari mu bwami bwa Romani. Inyandiko nyinshi zivuga ko Papa Victor wa mbere yavukaga ahari Libya uyu munsi. Bikekwa ko yatangiye iyo nshingano yo kuba papa kuva mu mwaka w'189. Bivugwa ko ari umupapa wa 14 kandi yagizwe umutagatifu. Kiliziya imuhimbaza buri tariki ya 28 y'ukwa karindwi buri mwaka. Yabaye umwepiskopi wa mbere wa Roma wavugaga ururimi rw'Ikilatini. Papa wa kabiri wayoboye Kiliziya akomoka muri Afurika ni Papa Miltiade. Ni papa wa 32 wa Kiliziya Gatolika, nawe yakomokaga muri Afrique de Rome. Uyu yabaye papa kuva mu mwaka wa 311 kugera muri 314. Ni mu gihe neza umwami w'abami Constantin yabaga umukristo. Igihugu cye ntabwo kivugwa, ariko ni muri Afrique de Rome, mu bihugu birimo Tunisia, Libya cyangwa ibindi bihugu byo mu majyaruguru ya Afurika bitaba amabirabura. Undi papa wa gatatu ukomoka muri Afurika wabayeho nawe yakomokaga muri Afrique de Rome ni Papa Gelase wa mbere. Amakuru yerekeranye n'ubuzima bwa Papa Gelasius wa mbere ntabwo azwi cyane. Yabaye papa mu mwaka wa 492. Bivugwa ko yari umuhungu wa Valerius. Gelase yavukiye muri Afurika, ariko mu nyandiko ubwe yandikiye umwami w'uburasirazuba Anastase wa mbere ubwe yivugaga nk'uwavukiye i Roma. Aba bapapa batatu bose bo muri Afurika bavukiye mu majyaruguru mu bihugu nka Libya, Tunisia n'ibindi byegeranye nabyo. Nta papa w'umwirabura urabaho kugeza ubu ngubu, ariko hari abagatolika bamwe bo muri Afurika batangiye kubona ko hakwiye gushyirwa imbere cyane inkomoko y'uwaba papa aho kureba ibindi by'ingenzi. Ibyo nibyo Padiri Paulinius Ikechukwu Odozor, umupadiri akaba n'umwarimu muri kaminuza ya Notre Dame muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yemeza. Uyu mupadiri akomoka muri Nigeria. Yaragize ati ntabwo nigeze ntekereza ko kuba umuntu akomoka muri Afurika cyangwa si Burayi bihita bimuhesha kuba imbere mu bahabwa amahirwe yo kuba papa. Yongeraho ati iyo umaze gutorwa ibibazo by'abantu bose aho bava bakagera, uko basa n'ibihe barimo bihinduka ibyawe. Icyo uba ugomba kwitaho cyane ni ukubaka umubiri wa Kristo aho uri hose ku isi. Padiri Odozor yibutsa ko ikintu cy'ingenzi kurusha ibindi ari uko papa aba umuyobozi mukuru wa Kiliziya Gatolika, nta bindi. Yemeza ko papa agomba kuba umuntu wumva neza umuco, akawukoresha nk'urufunguzo rwo gufasha abantu kubona inzira iganisha ku kuri no ku bumwe. Padiri Odozor avuga ko kubazwa niba papa mushya akwiye kuva muri Afurika ngo bimubabaza cyane, kubera ko bituma ibi bintu bifatwa nko guhatanira uyu mwanya hashingiwe ku nkomoko. Ati nko kuvuga ngo none se ko abanyafurika bakomeje kwiyongera mu mubare, kubera iki tutabahitiramo papa? Mu bitekerezo bye avuga ko hari byinshi bikwiye gukosorwa no gukorwa kugira ngo ibibazo n'amasengesho by'abagatolika bo muri Afurika bifatwe nk'ibifite agaciro n'ishema nk'ibindi byose, cyane cyane mu rwego rw'ubuyobozi bukuru bwa Vatikani. Padiri Odozor avuga ko rimwe na rimwe bigaragara nk'abanyafurika badafite agaciro cyangwa se ukwemera kwabo kutubahirizwa, ahubwo kugafatwa nk'ubujiji cyangwa se ukwibeshya. Ati abanyafurika bumva ko ibibazo byabo bititabwaho uko bikwiye, bamwe batangira kwibaza batese koko tuzashobora kumvwa cyangwa se kugaragara muri Kiliziya ari uko gusa dufite umuntu wacu uri hariya hejuru muri Vatikani. Muri Kiliziya haba harimo ivangura rishingiye ku ruhu. Nk'uko Padiri Shu Ilo abibona, nubwo umubare w'abakardino bakomoka ku mugabane wa Afurika wiyongereye, baracyabura ububasha nyakuri mu buyobozi bwa Kiliziya Gatolika. Ati ntabwo nkemanga uburyo Papa François yatanze inshingano ku bakardinali, ariko se iyo bashyizeho ubaha n'ububasha, abo uhitamo baha inshingano ubareke bakore. Padiri Shu Ilo
na Padiri Odozor bombi bagaragaza imbogamizi zikiri mu rugendo Papa François yatangiye rwo kubaka ubuyobozi bwa kiliziya bushyira imbere bose butarobanuye. Padiri Odozor ati haracyari ikibazo cy'irondaruhu muri kiliziya gatolika tutajya tuvugaho. Akomeza agira ati ibyo bishobora kubuza umuntu amahirwe nubwo yaba ari papa cyangwa se ibyo yaba agezeho byose, ariko akazagaragara nk'umupapa w'abanyafurika. Mu mpera z'umwaka wa 2022 Papa François yari amaze kugena hafi 2/3 by'abakardino bafite uburenganzira bwo gutora uzamusimbura, umubare uri hafi y'usabwa kugira ngo hatangwe papa mushya. Ibi bivuze ko uzatorwa ashobora kuzagira ibitekerezo bihuye cyane n'ibya Papa François, cyane cyane kubirebana no kwita ku batishoboye n'abasigaye inyuma. Iyi nzira niyo Padiri Shu Ilo yise gushyira imbere abakene, aho haranira ko hazubakwa kiliziya yumva, yubaka kandi yicisha bugufi. Ibyo nibyo yifuza kubona ku muntu uwo ari we wese uzayobora kiliziya gatolika mu bihe bizaza. Hari ikindi kintu gikomeye kigira uruhare mu gutuma bigorana kumenya uzatorwa nka papa mushya, nk'uko bisobanurwa na Padiri Shu Ilo. Ati abagatolika bemera ko Imana na Roho Mutagatifu bagira uruhare mu guhitamo abayobozi ba kiliziya. Ibyo bisobanura ko hashobora kuzabaho igitangaza nk'uko byagenze mu 2013 igihe Papa François yatorwaga. Padiri Shu Ilo yibuka neza uburyo byatunguranye, agira ati nta muntu wari witeze ko Jorge Mario Bergoglio ari uzaba papa. BBC yamubajije icyo atekereza cyaba ingenzi kurusha ibindi ku kuba papa mushya yagira icyerekezo cya kiliziya nk'icyo wazasimbura cyangwa se kuba yaturuka muri Afurika. Yarasubije ati ndagusubiza nk'umupadiri mwiza, ndasenga nsaba Imana ngo iduhe papa uzakomereza ku murongo Papa François yari yatangiye, ariko kandi ndasaba ko uwo mupapa yazaturuka muri Afurika. Ibi nibyo yifuza kandi bishobora no gusubizwa kubera ko mu bahabwa amahirwe yo kuzatorwamo papa mushya uzasimbura François harimo 3 bakomoka muri Afurika. Muri rusange abakardino bashobora kuzavamo uzasimbura Papa François ni Cardinal Luis Antonio Tagle, ni umunyafilipino ufite imyaka 67, azwi nka papa w'abanyaziya. Tagle afite uburambe mu butumwa bw'ivugabutumwa n'ibikorwa by'ubutabazi. Yigeze kuba arikepiskopi wa Manille mbere yo kwinjira mu buyobozi bwa Vatican. Afatwa nk'ukomoka ku murage wa Papa François kubera imitekerereze ye yita ku bakene n'abasigaye inyuma. Undi uhabwa amahirwe ni Cardinal Pietro Parolin, ni umutaliyani ufite imyaka 70, ni umunyamabanga wa leta ya Vatican kuva mu 2013. Afite ubunararibonye mu bya diplomasi no mu miyoborere ya Vatican. Afatwa nk'umukandida ushobora guhuza impande zitandukanye. Uwa gatatu mu bakardinali bahabwa amahirwe yo kuba papa ni Cardinal Peter Turkson, ni umunyagana w'imyaka 76 y'amavuko. Yigeze kuyobora inama nkuru ya Vatican ishinzwe ubutabera, amahoro n'ibidukikije. Afite ubunararibonye mu miyoborere ya Vatican no ku rwego mpuzamahanga. Afatwa nk'umukandida ushobora guhagararira Afurika. No mu gihe Papa François yatorwaga mu 2013 izina rya Turkson ryari ryavuzwe. Uwa kane ushobora kuba papa ni Cardinal Jean-Marc Aveline, ni umufaransa w'imyaka 66 y'amavuko. Ni arikepiskopi wa Marseille, azwiho gushyira imbere ibiganiro hagati y'amadini, cyane cyane hagati y'abakristu n'abayisilamu. Afite impamyabumenyi y'ikirenga mu iyobokamana n'inyigisho z'iyobokamana. Uwa gatanu ushobora kuba papa ni Cardinal Matteo Zuppi, ni umutaliyani w'imyaka 69. Ni arikepiskopi wa Bologna, azwiho ibikorwa byo kunga abantu n'iterambere ry'ubutabera. Afatwa nk'umwe mu bakardino bashobora gukomeza umurage wa Papa François. Uwa gatandatu ushobora kuba papa ni Cardinal Peter Erdo, ni umunyahongiriya w'imyaka 72 y'amavuko. Ni arikepiskopi wa Budapest, azwiho kuba umunyamategeko wa kiliziya n'umwe mu bayobozi b'ingenzi muri kiliziya gatolika y'u Burayi. Afatwa nk'umukandida ushobora guhuza imitekerereze ya kera n'iy'ubu. Uwa karindwi ushobora kuba papa ni Cardinal Fridolin Ambongo Besungu, ni umunyekongo w'imyaka 65 y'amavuko. Ni arikepiskopi wa Kinshasa, azwiho guharanira uburenganzira bwa muntu no kurwanya ruswa.
afatwa nk'umwe mu bakardino bashobora guhagararira Afurika. Uwa munani mu bakandida bashobora kuba papa ni Pier Battista Pizzaballa, ni umutaliyani w'imyaka 59 y'amavuko, ni patriarche wa Yerusalemu, afite uburambe mu miyoborere y'ahantu h'ingenzi kubemera. Afatwa nk'umukandida ushobora guhuza impande zitandukanye muri kiliziya. Uwa 9 uhabwa amahirwe ni Cardinal Robert Sarah, ni umunyagine w'imyaka 79 y'amavuko, yigeze kuyobora inama nkuru ya Vatikani ishinzwe imigenzo ya kiliziya. Afatwa nk'umwe mu bakardino bafite imitekerereze ya kera. Uwa 10 ushobora kuba papa ni Cardinal Mykola Baichok, ni umunya-Ukraine w'imyaka 45 y'amavuko, ni umwe mu bakardinali bakiri bato, afite uburambe mu butumwa bw'ivugabutumwa mu bihugu bitandukanye, agafatwa nk'umukandida mushya ushobora kuzana impinduka. Nubwo aba bakardino bose bahabwa amahirwe yo gusimbura François, amatora y'umushumba mushya wa Kiliziya Gatolika ahora arangwa no gutungurana. Abakardino batora baba bafite uburenganzira bwo guhitamo uwo babona ukwiye, kandi amateka yagaragaje ko inshuro nyinshi utorwa aba rutaraketswe cyane. Kuva Papa François yapfa kuwa mbere ku itariki ya 21 y'ukwezi kwa 4 mu gitondo, hari undi muntu urimo kugaragara cyane mu buyobozi bwa Kiliziya Gatolika. Ni Cardinal w'umunyamerika ukomoka muri Irlande, yitwa Kevin Farrell. Niwe wahawe inshingano zo kuyobora imirimo ya buri munsi ya Vatikani mu gihe hategerejwe amatora y'umupapa mushya. Ibi abikora nk'uwo bita umukamerlinge, inshingano isanzwe ihabwa umwe mu bakardinali mu gihe intebe ya papa ibigiye guhatanirwa. Umukamerlinge ni umukardinali utorwa na papa, akaba ashinzwe ubutabera ndetse n'umutungo w'i Vatikani. Izi nshingano ziyongeraho ko ari uyobora kiliziya iyo umwanya wa papa uri ku isoko utegereje uzatorwa. Umukamerlinge ni nawe utangaza urupfu rwa papa. Iyo abaganga bamumenyesheje ko umushumba wa Kiliziya Gatolika yitabye Imana, uyu mukamerlinge akora umuhango wo kwemeza ko papa yapfuye koko. Ajya ku murambo wa papa, akamuhamagara mu izina rye rya batisimu, akabikora inshuro 3, amuhamagara mu ijwi riranguruye. Papa ntiyitabe kuko biba byemejwe n'abaganga ko yapfuye, ubundi bagahita bemeza bigasubirwaho ko yapfuye bakanabitangaza. Hari inyandiko zivuga ko uyu mukamerlinge afata akanyundo gato kabugenewe, akagakubita buhoro mu gahanga k'umurambo wa papa, anamuhamagara mu izina rye rya batisimu, atakwitaba ugagahita atangaza urupfu rwe. Kuri Papa François, izi nshingano z'umukamerlinge zifitwe na Cardinal w'umunyamerika ufite inkomoko muri Irlande, Kevin Farrell. Uyu niwe wemeje urupfu rwa Papa François ari kumwe n'umudokteur. Babyemeresheje certificat de décès cyangwa se icyemezo cy'uko yapfuye. Nta autopsie cyangwa se bya bizamini bikorwa n'abaganga ngo barebe ikisha umuntu byigeze bikorwa kuri Papa François. Amaze kwemeza urupfu rwa papa, yahise afunga inzu papa yari atuyemo, ayifunga ari kumwe n'abandi bakardino bari mu buyobozi bwa Vatikani. Ikindi bahise bakora no gusenya cyangwa se gushwanyaguza impeta y'ubupapa ya Papa François, kubera ko ntabwo yari akiri papa nyine, ndetse bashenye n'ikirango cy'ubupapa cya François. Nk'uko umuco wa Kiliziya Gatolika ubiteganya, impeta ya papa yambarwaga na Papa François mu myaka 12 yari amaze ayobora Vatikani, yahise isenywa akimara gupfa, cyangwa se yakuwe mu bikoresho biba biri hafi aho ngaho ku buryo itakongera gukoreshwa. Ibi bikorwa bayikatisha icyuma cyangwa se umukasi munini ukata ibyuma bakayicamo umusaraba. Numwe mu yindi mihango myinshi ikorwa mu gihe umwanya wa papa utegereje papa mushya. Mu gihe cy'ubuyobozi bwe, Papa François yajyaga yambara iyo mpeta mu mihango ya Kiliziya ni nk'abandi bose, bayita anneau du pécheur. Bisanzwe ari ikimenyetso cy'ubuyobozi bukuru bwa gishumba muri Kiliziya. Nyuma y'urupfu rwe, umuco utegeka ko iyo mpeta iba yaragenewe papa ku giti cye, kubera ko buri papa agiriye ntabwo bayihererekanya. Umuco uteganya ko isenywa cyangwa se igahindurwa ku buryo itakongera gukoreshwa. Ibi biba bigamije kugaragaza iherezo ry'ubuyobozi bwe ndetse no gukumira ko hakorwa inyandiko z'ibinyoma cyangwa se ko habaho kwiyitirira ububasha bwe. Kugera hagati mu kinyejana cya 19, iyi mpeta y'umukuru wa Kiliziya yajyaga ikoreshwa nk'ikarita ishyirwamo ikirango cyemeza inyandiko za papa, bita bref pontifical. Yakoreshwaga nka kashe.
Reka noneho tugaruke kuri Cardinal Kevin Farrell urimo kuyobora kiliziya uyu munsi. Mu 2019 ubwo Papa François yamusabaga kwemera kuba umukamerlingue, bivuze ko ari we uzasigarana ubuyobozi bw'imirimo ya Vatican nyuma y'urupfu rwa Papa, Kevin Farrell yarabimwemereye, ariko abyemera mu rwenya rwinshi ati yego ndabyemeye, ariko mbifashijwemo nuko ari wowe uzayobora umuhango wo kunshyingura. Aya ni amagambo agaragaza urwego rw'ubusabane n'ubwubahane bwihariye bari bafitanye. Kevin Farrell afite imyaka 77 y'amavuko. Yavukiye i Dublin muri Irlande. Yize muri Espagne no mu Butaliyani, aho yakuye impamyabumenyi ya filozofia n'iyobokamana. Ni mbere yo guhabwa upadiri mu 1978. Nyuma yaho yerekeje ku mugabane wa Amerika, abanza gukorera mu gihugu cya Mexique, aho yabaye umupadiri ushinzwe ibikorwa by'iyobokamana ku banyeshuri muri kaminuza ya Monterrey. Nyuma yimukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yamaze imyaka 30 akora imirimo ya kiliziya. Aha naho yaherewe ubwene gihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugera ubwo yabaye umwepiskopi wungirije i Washington, hanyuma agirwa umwepiskopi wa Dallas. Mu 2016 Papa François yahamagaye Kevin Farrell i Roma amusaba kuyobora ishami rishya rya kiliziya rifatwa nka ministeri muri Vatican ishinzwe abarayiki, umuryango n'ubuzima. Kevin Farrell azwiho kugira uburyo bwe bwo gukemura ibintu hashingiwe ku kuri n'ibishoboka, aho gushingira ku mahame gusa. Mu kiganiro yahaye ikinyamakuru cy'abayezuiti mu 2022 yavuze ko akunda gushyira abantu babishoboye aho bakenewe. Asanga abarayiki, ni ukuvuga abaturage b'abakristo basanzwe, bashobora gukora neza kurusha abapadiri mu bijyanye no gucunga imirimo ya diocese. Ku bijyanye no gutegura abashyingiranwa, Kevin Farrell avuga ko byakabaye bigirwamo uruhare runini n'abashakanye bafite uburambe muri ibyo bintu kurusha kubiharira abapadiri gusa. Ati abapadiri bafite ishusho y'icyifuzo cyiza ku isakaramento ryo gushyingiranwa, ariko ntabwo bagira ubunararibonye mu kubana k'umugore n'umugabo. Hashize igihe gito Kevin Farrell atangiye inshingano ze i Roma, Papa François yahise amugira Cardinal ndetse amuha izindi nshingano zikomeye zirimo kuyobora komisiyo ishinzwe ibibazo by'ibanga mu 2020 ndetse no kuyobora urukiko rukuru rwa Vatican mu 2023. Ariko inshingano y'ikirenga yamuhaye ari nayo isobanura icyizere gikomeye Papa François yamugiriye, nuko yamugize Camerlingue, ari ushinzwe kuyobora ibikorwa bya buri munsi bya Vatican igihe hataratorwa Papa mushya, mu gihe wari uriho yitabye Imana cyangwa se yeguye. Gusa hari bitarasobanutse neza ku rugendo rwa Kevin Farrell. Imyaka myinshi yakoranye bya hafi n'uwari arikepiskopi wa Washington, Theodore McCarrick, washinzwe ihohotera rishingiye ku gitsina ryakorewe abana bato mu myaka y'1970. Ibyo byamenyekanye mu 2018. McCarrick yambuwe ubusaserdoti mu 2019 ndetse yapfuye vuba ahangaha. Farrell avuga ko atarazi ibyayo mahano. Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru National Catholic Reporter ku itariki ya 24 y'ukwa karindwi mu 2018, yaravuze ati byarantangaje kandi biranshengura. Ntabwo nari narigeze numva na rimwe ibi bintu mu myaka 6 yose namaranye nawe. Kuwa kabiri w'iki cyumweru nibwo Vatican na Kiliziya Gatolika batangiye gahunda yiswe Novem Diale, ni ukuvuga iminsi 9 yo gusenga nyuma y'urupfu rwa Papa. Bayobowe na Camerlingue, ubwo ni Cardinal Kevin Farrell, abakardino bateranira hamwe kugira ngo bafate ibyemezo by'ingenzi bijyanye n'iminsi 9 ikurikije urupfu rwa Papa. Bemeza itariki n'uko umuhango wo kumushyingura uzagenda, bagategura itariki y'itangizwa ry'inama y'itora rya Papa, conclave, bakanagena uko ingengo y'imari yifashishwa mu gihe Papa ataratorwa ibikoreshwa nyine. Iki gihe cy'inzibacyuho bacyita igihe cy'intebe ya Petero. Abakardino banasesengura uko Kiliziya ihagaze muri iyo minsi, bayobowe na doyen wa college y'abakardino, ari nawe ushinzwe kubatumiza. Ubu uwo mwanya ufitwe n'umutaliyani Giovanni Battista Re. Izi nama ziswe Congregation Generale zihuza abakardino bose 252 hatitawe ku myaka bafite. Muri izo nama buri mukardinal abategetswe gufata ijambo nibura rimwe kugira ngo atange ibitekerezo bye ku cyerekezo cy'ejo hazaza h'umuryango w'Imana. Izi nama ni ingenzi cyane kubera ko zifasha abakardino kumva no gusesengura neza abashobora gutorwa hashingiye ku byifuzo n'ibikenewe muri Kiliziya muri icyo gihe. Nk'uko byasobanuwe na Geneviève de Rue,
inzobere mu by'amadini abisobanurira radiyo mpuzamahanga y'Abafaransa, iri huriro ry'abakardino rizwi nka Congregation Générale rikorwa nyuma gato y'urupfu rwa papa. Aya ngo ni amahirwe yihariye ku bakardino benshi baba baturutse hirya no hino ku isi, bamwe baba batarigeze banahura na rimwe. Rero kuri bo ni amahirwe yo kugira ngo bamenyane, baganire, banasangira ibitekerezo. Kuwa kabiri mu gitondo, Derry yasobanuye ko yari umwanya kuri buri wese muri aba bakardino, umwanya wo gutanga icyerekezo cye ku bijyanye na kiliziya, uko igomba kuba imeze mu kinyejana cya 21, ibyihutirwa bikwiye kwitabwaho n'uko igomba gukorana, ni ugushyiraho icyerekezo cya kiliziya y'ejo hazaza. Ni nabwo hatangira kugaragara ishusho y'umuntu ukwiye kuba papa mushya. Baba bagomba kugirana ibiganiro hagati yabo kugira ngo bagaragaze ishusho ya papa bifuza, uwo ari we, ibyo akwiye guhagararira n'icyerekezo agomba kujyamo. Abasesenguzi benshi bemeza ko Papa François yatoranyijwe nyuma yo kwigaragaza cyane muri izi nama za Congregation Générale nyuma yo kwegura kwa Benedicto wa 16. Ubwo icyo gihe Papa François yari akiri Cardinal Jorge Mario Bergoglio. Mu kwezi kwa gatatu mu 2013, nyuma y'uko Papa Benedicto wa 16 yeguye, Bergoglio yagaragaye nk'umuntu ufite isesengura risobanutse, ibitekerezo bikomeye no gukurura abandi binyuze mu buhanga n'inyota yo guhindura ibintu. Muri kimwe muri ibyo biganiro, Cardinal Jorge Mario Bergoglio yaramenyekanye cyane kubera uburyo yasesenguye ibintu neza, uburyo yagaragaraga mu bitekerezo bye n'imbaraga zigaragaza ubuyobozi yari afite. Geneviève Derry yongeyeho ati Papa François yatoranyijwe kubera ko abantu babonaga ko ari umuntu ufite imbaraga n'ubushishozi. Icyo gihe byari ngombwa gusubiza ibintu ku murongo mu buyobozi bwa kiliziya. Hari hakenewe umuyobozi w'intangarugero ufite icyerekezo, ariko kandi unafite umutima wa gishumba n'ubushobozi bwo gukemura ibibazo bya diplomasi mpuzamahanga, kubera ko papa aba ari umunyapolitike ku rwego rw'isi. Papa François buri gihe mbere na nyuma ya buri rugendo rw'iyogezabutumwa yagiye akora, yasabye ko hashyinguwe hazaba hatunganyije mu buryo bworoheje, hatanditseho amagambo menshi uretse izina rimwe gusa mu Kilatini, Franciscus. Gushyingura papa bisanzwe bikorwa hagati y'iminsi 4 n'6 nyuma y'urupfu rwe, ni ukugira ngo abayobozi b'amahanga n'abakristo bifuza kumusezeraho baturutse hirya no hino ku isi babone igihe cyo kugera i Roma. Papa François ubwe niwe washyizeho amategeko mashya yoroshya imihango yo gushyingura papa mu mwaka ushize. Yifuzaga ko hazakorwa ibintu byose byoroheje, bidahenze kandi bitari by'igiciro, nk'ikimenyetso cy'ubupfura n'ubusabane n'abakene yakundaga kugarukaho.